Abasoje mwese muri kumwe na Dr. Phone Seti. Uyu munsi ngiye kubigisha uburyo wahindura email number y'ubu telefone bwa SPD. Icyitonderwa. Iyi video igendereye kwigisha ntabwemereye we kuyikoresha mu buryo budakwiye. Guhindura email number bihanirwa n'amategeko amwe mu bihugu bitandukanye. Banza umenye neza niba mu gihugu urimo wemerewe guhindura email number, niba utabyemerewe ntuzabikore. Ikindi nukoresha nabi iyi video, inshingano nizawe ntabwo nzabibazwa. Bisobanuye ko mbere yo guhindura email number uzaba wiyemeje risk bishobora kuzana iyo ariyo yose kariweho wayiharira. Iyo tuvuze email number yuko idahindurwa mu bihugu bimwe na bimwe ariko kwa kuyandika biremerewe. Itandukaniro riri hagati yo kwandika email number ndetse no kuyihindura nuko kuyandika ari ugushyiraho originale yayo, bari barahinduye ugashyiraho originale yayo. Ubwo uramutse ucekinze ugasanga iriho atari iyi ngiyi, kuba wafatiye yayo ukayishyiramo byo amategeko ntabwo abirwanya kuko ibyo ubukoze inzira zikwiriye, ariko nabwo ugomba kubanza ukamenya icyo igihugu cyawe kibivugaho. Noneho rero ndagira ngo tujye mbere, turakoresha kode imwe gusa tube duhinduye email number y'aya matelefone ari imbere yacu. Reka duhere kuri iyi ngiyi. Ni ITEL 2170 cyangwa se 71. Reka aba ariyo dutangiriraho. Mbere y'uko tujya mbere rero, ndasaba gukora subscribe kuri iyi channel kandi nshimira na buri wese wabikoze. Ngusaba gucaringa iyi channel yacu bagenzi bawe kugira ngo bahungukire ubumenyi. Kandi niba ushaka no kujoininga grupu yacu, wareba hepfo y'iyi video hari linki, noneho ukinjira muri grupe y'abakora telefone abaherereye mu Rwanda, Uganda, Burundi n'ahandi n'ahandi. Nkuko mubireba iyi telefone nta simukadi irimo, ariko guhindura email number nkuko mubizi yuko tunayicekinga nta simukadi irimo ni nako wemerewe kuyihindura. Icya mbere, iyo ujya guhindura email number ubanza gutegura imibare 15 yuzuye nkuko iyi video izi video zabanje twabasobanuriye email number impamvu igira imibare 15. Noneho ndagira ngo dutangire twandika imibare 15 dushaka. Sorry. Ngira ngo twandike ziri valid 352 20. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 15. Vuga ngo izi nimero ebyiri zigomba kuba zidahuye ziheruka. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 15 it's fine. So iyi ngiyi niyo tugiye gushyira muri iyi phone. Ariko turabanza ducekinge ese ifite iyihe kugira ngo buri wese abashe kubisobanukirwa neza. Ndagira ngo murayireba ko iyo ifite iherwa na 25 24. Noneho tugiye kuyihindura wirebera. Turakoresha kode imwe gusa tube turangije. Star H 96. Reka mvuge mu rwego wacu akanyenyeri urwego 96 466 33 hash. Yewe mujye mutwihangana indimi ziba zivangavanze kugira ngo kode mwayibonye ni star H 96 466 33
star H 96 46 633 H. Noneho uramanuka ujye hepfo kuri kane hanse para set kandeho manuka ujye hepfo kuri update email number kandeho ukandeho demo yabonye itangijwe na ka a gato turabanza dusibe buhoro buhoro kariya ka a ukareke uko then twandike change okay 1350 nibuke ko turi gukoresha izi ebyiri I'm sorry 1350 20 1 8 1 2 9 6 4 29 13 okay aho zarangiye iyi ni email ya mbere tugize duhinduye turaje kuri email ya kabiri nayo turabanza dusibe imwe imwe 1350 2018 1 2 9 6 4 29 82 murazibona zitandukaniye ku mibare ya nyuma iheruka then okay okay nangiza zinye telefone reka ducekinge turebe nagira ngo murayibona 13 then 82 massive 1 so aha byahindutse iyi ni imwe reka tujye no kuri iyi yindi kurikiyeho nizere ko mwamaze kureba uko bikorwa kuri iyi reka tujye no kuri iyi ngiyi mukanya turi buse no gushyiramo sim card turebe ko yabashije gufata network kuko iyo wanditse email iri invalid ntabwo phone yabasha gufata network inayo ndagira ngo dushyiremo iyi nkiyi ariko duhindure imibare iheruka reka tuyishyiremo 20 18 19 4 4 3 5 6 7 8 9 10 6 18 12 96 4 3 9 4 8 9 aho ndagira ngo dukoreshe iyi ngiyi turabanza ducekinge dukomeze nayo majwi twari yaratumye dushyiramo pause tubanze tuyicekinge turebe mwabonye iheruka na 36 ahandi ni 28 nayo tugiye kuyihindura press tukanda star h 9 6 4 6 6 3 3 hash para set kandeho yo kuri get update main number yes ukandeho ukupe kamwe kamwe yes tony wandike so aha ni I'm sorry turebe 1350 let me check this is invalid dufite kuyihindura kuri invalid 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 so we have to change to 15 35 I'm sorry 350 biroroshye biroroshye 0 12 96 43 9 4 5 6 then okay tujye no kuri
simukadi ya kabiri tubanze dukupe biriya ibuke ko imeyi zigomba kuza ya mbere n'iya kabiri bigomba gutandukanywa na namba ziheruka gusa first software version nkuko twabyigishije -3 9 8 9 yanditse ngo 0 ubwo zero zamaze kuzura karaka 0 kari hejuru next okay wagiyemo so sinya telefone ze kuyizimya ngure *H06#89 umunane icyenda gatanu gatandatu iyo murayireba ko nayo yamaze kujyamo ubu nibwo buryo rero duhindura email number y'ubu telefone butoya video zikurikira tuzagenda dukurikizaho uko wahindura email number ya telefone zitandukanye ndetse na smartphone tuzagerayo thank you for watching.